Good morning traders, nongeye kubaha ikaze kuri Kevin Trader, aho tuzajya turebera byinshi ku bijyanye na forex trading. Uyu munsi nk'uko ari muri weekend tugiye kureba analysis za currencies zigiye zitandukanye, turebe se n'iki twakitega mu isoko mu cyumweru tugiye gutangira kwa mbere. So twihuse reka dutangire analysis zacu kuri gold. Nk'uko mubibona iryamye hejuru y'iyi moving average yacu, byerekana ko iri very bullish cyangwa se gold imaze iminsi iri very bullish. So dukora analysis ubwo duheruka nari nababwiye ko iyi candle ari kuwa kane, nari nababwiye ko igomba kuza ikatestinga hafi y'ikando ikajya flipinga igakomeza ikajya hejuru, kandi abarebye analysis nabahaye kuwa kane yaba GBP JPY, haba Euro USD, haba GBP USD hamwe na gold, zose zakoze ibyo nari nababwiye, especially gold yo yabikoze nimugoroba, tubona trade igera muri 350 pips. Na n'ubu gusa sinari nzi ko market Friday iza closinga, naryamye nta closinze order yanjye, ni ukuvuga ngo iracyari in profit muri 350. Market ni closinga neza nk'ibisanzwe itajumpinga ngo wenda ngisubire hasi. Take profit yanjye isetinze ahangaha, I think ko ari ahantu isetinze take profit yanjye, nuko nakuyemo lines. Urabona ko harabura distance ntoya kugira ngo ibashe guhitinga take profit. So niramuka iclosinze iri muri uptrend, n'ubundi hari high chance ko tuzakacinga almost 400 cyangwa 500, sorry, kuko trade nayifashe muri 15 minutes nyifatira aha. So ni ukuvuga ngo nigera aha ngaha tuzafata 450 pips. Urumva ko ari good profit, kandi abarebye video yanjye nizere ko mwabashije gukacinga same trade. So twihuse reka dutangire analysis zacu kuri gold. Murabona ko iyi gold last candle ya Friday cyangwa ya kwa kane iheruka ya closinze itangiye kuba rejected. So abazi ino setup ikunda kubaho cyane iyo candle next candle itabashije ku breaking ngo flipping hejuru, next candle ikikora iramanuka iga creating a wick, yamara creating a wick ikahita flipping kugira ngo ikomeze hejuru. So biba bimeze nk'uku nguku, which means ko ni ari setup abantu benshi bakunda gutradinga. Nimba wari urindiriye ko market iclosing above ya resistance, tuvuge ko hari resistance, urindira ko next candle imanuka iga creating a wick kugira ngo flipping breaking hazi iyi previous candle. Iyo itabikoze urindira ko next candle imanuka iga creating a wick ikahita breaking hazi iyi bearish candle, icyo gihe ukahita ubona entry yawe. So which means ko candle yo kuwa mbere ishobora kuzakora ibi ngibi kugira ngo tubashe kubona some bullish side cyangwa se uptrend ikomeza kuri gold. So which means ko next week nditegura ko gold izakomeza kujya muri uptrend. So nta byinshi bihari byo kwanaliza kuri gold, ahubwo reka twishyireho resistance yacu aha ngaha, cyangwa reka tuyishyire kuri iyi week ya kuwa kane, ubundi tuze tumakinge na hafi previous candle nimwe aha ngaha, dushyireho green box byerekana ko market yongeye ikagera yakora reaction igasubira muri buying side. Reka dushyireho green box nk'ibisanzwe. Impamvu mbabwiye ko nta byinshi byo kwanaliza kuri gold, iri muri uptrend. Urebeye kuri daily time frame there is no ranging iri gukora, means ko iri kujya muri uptrend iri very strong. So icyo turindira nuko abimaze kuyabwira uko candle yo kwa mbere ishobora kuzamuka kugira ngo creating a wick, amara creating a wick ikahita flipping igakomeza hejuru. Gusa ishobora no kubyuka ipushinga hejuru with the volume ni creating a wick, nk'uko ubona iyi candle yo kuwa gatatu yabikoze, nta wick yigeze creating, ahubwo yakomeje gupushinga hejuru. So which means ko ushaka new entry atari muri in trade
icyo we azarindira ni uko ikuriyetinga wiki, gusa uri muri trade we to be honest yakomezaga holdinga, wenda akazamenya uko yajustinga market amaze kubona uko market yopening. So impamvu nababwiraga ko market ishobora kuzopeninga ikomeza ipushinga hejuru, urebye muri 4 hours aha yakuriyetinze support, hari high chance ko next candle yo kuwa mbere ya mbere izabanza kuopeninga ishobora gukuriyetinga week ntoya, yamara gukuriyetinga week ntoya ikahita flippinga ikaza kuzuza ino range yacu, tukazabona some bearish cyangwa se market yongera kumanuka muri downside ari uko igeze kuri iyi support na resistance yacu ikaba rejected. So which means ko hari high chance ko market yakopeninga ipushinga ikomeza kuzuza ino range yacu dufite ahangaha kuri 4 hours. So twihuse twigire kuri 1 hour, twihuta kuri gold kuko ntago iri very complicated, iragaragara cyane, setup zayo ziragaragara cyane. Kuri ubu to be honest impamvu ndi kwihuta, abazaba nshaka new entry ntago ndabona buryo ki bakinjira mu isoko, niyo mpamvu ntari kubabwira ngo uzarindire market ikora iki. Aha ahanini cyane ndi kubwira abari muri buy ya gold ko hari high chance yuko baholdinga market yabo ikaza kuba yakuzuza ino range yose. So reka tujye muri 1 hour. Kugeza ubu ntabwo ndabona new position kuri gold abashaka kwitaringa mu isoko, ariko uje ukareba kuri 1 hour urabona ko aha harimo resistance cyangwa se so wavuga ko market yacu iri muri iyi range yacu kuri 1 hour. Icyo twibaza turibaza, ese market yacu izakora breakout ikomeze hejuru cyangwa se izaba yagaruka hano hasi ikaza gutestinga ino support dufite ahangaha. So we have to wait and see Monday ni iki kizaba kuri gold, ni ikihe setup tuzabona. Kuba tegereje new entry to be honest ntayo ndabona, twashyiramo indi support resistance sorry, tukajya muri 1 hour nako 30 minutes tukareba aho byifashe bite. Kugeza ubu nta new position ndabona kuri gold. Igihari nuko abari muri in trade bafite amahirwe menshi yo gukomeza guholdinga trade yabo. Reka twadjusting ino support wenda tuyishyire hariya kugira ngo igendane na current market condition. Gusa hari igishoboka, gusa bishobora kuzaba muri Asian session market openinga with big volume ikahita iza kuzuza ino range kugira ngo yongere kwerekana some pullback igaruka hasi. So which means ko kubashaka new position kuri gold ubu ngubu nta option ihari. Option yashoboka nuko market yamanuka ikaza kuba testing ino support kugira ngo ibe yakomeza hejuru. So nubwo yabaye retested kuwa kane ntago hari good confirmation, niyo mpamvu aba beginners ashobora kuba yarabaye confused, ariko kuri 15 minutes hariho ntabwo ari strong confirmation. Gusa uje ukareba urabona ko iyi ari bearish engulfing, aho iyi candle yananiwe ku breakinga iriya highs ya previous candle ikamanuka ahubwo creating a support. So which means ko hari entry y'umuntu bashaka kwinjira position, which means ko nanjye ariho nabonye position ninjira mu isoko ntagatinga zino highs. Urabona ko still we are in profit, aho ibura pips nkeya kugira ngo ihitinge TP. So ubu ngubu turi muri profit ya pips 300, aho ibura nkeya kugira ngo ihitinge TP yacu. So which means ko ushaka new position azarindira ko market yongera gukora pullback ikaba yaza kuba rejected ahangaha. Gusa aho ndavuga ku wa mbere market icyopeninga, naho
analysis ku wa mbere zindi nshyashya zirakenewe kugira ngo tubone icyo twakitegura, gusa ahanini nabwiraga abari muri trade ya gold ko ba holdinga hari high chance ko market ishobora kuza openinga ipushinga iza kuzuza ino range yacu. For the new position you have to wait analysis zabagezaho ku wa mbere, cyangwa se iramutse byose birashoboka isunitse isoko ifite imbaraga ikaza kuba rejected kuri support, you can take your buy. Gusa ntabwo ntekereza ko kuwa mbere izabikora. So reka tujye kuri GBP JPY mbere yuko tujya ku zindi currency zijyanye na USD dollar. Reka tubanze kuri GBP JPY turebeho byifashe bite. Duhere muri daily time frame. So duhereye kuri daily time frame, GJ imaze igihe kinini iri muri ranging market. Nababwiye ko iyi yose turebeye kuri daily time frame twavuga ko ari ranging market yacu GJ irimo, ikeneye kuba yakora breakout iyi zone kugira ngo tubashe kubona trend y'isoko ya GJ. Gusa from July last year urabona ko GJ iri gutradinga in range, which means ko marambabwira ko mugomba kurindira GJ ikazabona ntuza trend yayo, ikaba ya deciding kujya muri down trend cyangwa se ikaba yajya muri up trend kugira ngo tubashe kubona good trades muri GJ. Gusa hari high chance ko ya breaking hasi igakomeza muri down trend. Reka turindire aho GJ igiye kumara hafi umwaka wose iri muri ranging market from August kugeza muri April, ni amezi agera mu munani nimba mbaze neza, cyangwa ya iri muri ranging market. So turebe last time mbabwira ko GJ n'ubu ngubu turebeye kuri current market condition twavuga ko GJ iri muri iyi ranging market. So ikeneye kuba yakora breakout iyi resistance iraha dufite aha kugira ngo ikomeze hejuru, cyangwa se igakora breakout iyi support dufite aha kugira ngo tumenye ko igiye muri selling side. Ikeneye kuba kuri daily time frame kuba ya breakinga ikajya muri uptrend cyangwa se muri downtrend, ariko wareba iramutse ikoze break up kuri iyi resistance yacu ika breaking no resistance yacu, hari clean candles, which means ko market iramutse yageze yabasha kuba ya trendinga ikajya muri uptrend. So twihute naha dushyireho cyakoze, reka tuyishyiraho kuko urabona hari weak rejection, hari weak rejection no kuri left side hari za rejection, wenda hariya yaba iri kure. So turebe iramutse ikoze breakout iyi resistance, next resistance yabiri here, next resistance twayishyiramo ahangaha. So aho dushyiraho green box byerekana ko hari strong resistance, market iramutse yageze yakora reaction igasubira muri selling side. Dushyiraho green box nk'ibisanzwe. Okay. Ubundi no kuri support dushyireho red box byerekana ko green box, hariya ndibeshye nshyiraho green box, nakuriye gushyiraho red box byerekana some bear side, ahubwo ariho duhindura dushyireho red box byerekana ko market yakora reaction igasubira muri selling side. So ushobora kwibaza kubona market y'ejo ya closing iri bullish, hari high chance ko market yakomeza pushinga up, gusa to be honest biri complicated kuko uje ukareba aha urabona ko harimo support, keretse imanutse wenda igakora kuri aka support ikahita iba rejected. Gusa mumenye ko GJ iri gutradinga in ranging market, so which means ko hari high risk kuko uje ukareba harimo twa rejection twinshi, which means ko anyway ishobora kuba rejected kuko reka dushyiramo indi. Ubundi twigire muri 4 hours turebeho byifashe bite n'iki market iri kutubwira. So kuri 4 hours
kuri 4 hours nk'uko nari mbibonye kuri daily time frame 4 hours irerekana some bear side, ariko waza ukareba ukabona ko market yacu iri stuck muri iyi range iri ahangaha nk'uko twari tubibonye kuri daily time frame. So ikeneye kuba yakora breakout kugira ngo ikomeze hejuru, na hejuru hari very clean candles, gusa ukibuka ko hari very strong resistance, so cyangwa se ikaba ya breaking hasi kugira ngo ikomeze muri down trend. So nuko GJ imeze, iri ku trading in range, gusa warebera muri current market condition ukabona ko aha ariyo range irimo ubu ngubu. Turi kwibaza se ira breakinga hejuru, iramutse breakinze hejuru nubwo ari rejection na rejection, gusa byaba biri clean ko yabasha gukomeza. Reka tujye muri 1 hour turebeho byifashe bite. Still muri 1 hour so umuntu ashobora kwibaza iramutse igeze kuri iyi support ikerekana rejection watekinga buy. So mbere twari bivugaga ko iramutse igeze hariya waseringa, I think ko ni kuwa kane twabivuze, ya hari clean range cyangwa se range yari clean, gusa uje ukareba ahangaha yongeye gukora ka range in market kuri 4 hours, which means ko biri risk kuba watekinga iramutse yerekanye rejection kugira ngo ikomeze kujya hasi. Reka turebe muri 30 minutes turebeho byifashe bite. So to be honest, GJ iri complicated, keretse yongeye ikamanuka ikaza kuba rejected kuri support kugira ngo ikomeze hejuru. Naho gutekinga sero ahangaha urabona ko aha harimo ka support nubwo ntakashyize kuri 30 minutes, harimo kandi harimo rejection nyinshi, ahubwo option ishoboka nuko waba ugiye against trend, keretse ku muntu ufite experience igakora breakout iyi resistance iri aha iga crossing above, yamara crossing above ikamanuka for retest iyi support ikabona gukomeza hejuru, aho watekinga buy. Ariko ku muntu uzi kumanaginga risk n'ukuntu yareba candles yabaye formed cyangwa se candle yabashe gukora breakout uko yabimeze, nuko nguko GJ twakitegura. Gusa to be honest, ku muntu ugitangira cyangwa se utaragira experience cyangwa se ukinarwana na emotions, it's better ko ureka GJ ikazabanza ikabona direction. So reka tujya kuri DYX idolari kugira ngo tubone gukora analysis z'izindi currency zose zisigaye. So GJ na Kogo DYX idolari riri very weak, hashize igihe kinini mbabwiye ko kugira ngo tubashe kubona trend y'idolari nuko rikora breakout iyi support ikaba ryakomeza hasi, cyangwa se rikora breakout iyi resistance ikaba ryakomeza hejuru. Ariko guhera ku itariki 11 guhera ku itariki 11 ku itariki 10 kugeza ubu ngubu DYX yananiwe kuba ya breakinga iriya zone. Kugeza uyu munsi ku itariki 20 yananiwe kuba ya breakinga ino zone. So you have to be careful tradinga currency zose zijyanye na Euro USD, gusa zo ziri very strong kuko idolari iri very weak kubera izi decision za tarifu Amerika iri kugenda ishyiraho ku zindi currency, ku bindi bihugu gusa izindi currency zo ntago ziri kurespectinga idolari. Ariko waza ukareba Euro USD urabona ko iri muri range kubera condition nayo guhera ku itariki 11 urabona ko itarabona trend cyangwa se itarabona direction neza yaho yajya, no kubera idolari naryo riri stuck. Twavuga ko iyero naryo riri stuck muri iyi range. You have to be careful rero nuramuka utradinze iyero. So reka tuhere analysis zacu muri daily time frame turebe Euro USD ni kiri kutubwira. So ubwo duheruka gukora analysis nababwiye ko kando ni kuwa kane, nababwiye ko iyi kando iyo kuwa gatatu iyo kuwa kane igomba kuzaza
kuba yatesitinga hafi previous candle yo kuwa gatatu, kandi urabona ko wenda abatari kubyizera cyangwa batarabibonye, mugende murebe previous video, urabona ko yatesitinze hafi y'iyi candle ikitaba rejected, ikahita ikomeza hejuru. Ariho twabonye na trade kuri euro USD imaze kuba rejected kuri iyi zone yacu, cyangwa se hafi y'iyi candle nari naberetse. Impamvu tumakinga big candle muri hafi yayo ni uko akenshi market iyo yongeye kuhagera ikora reaction igasubira muri buying side nimba iri kujya muri uptrend, cyangwa se igasubira muri selling side nimba iri kujya muri selling side. So anshyizeho support kuko urabona ko market niho ya creatinze support kuwa gatatu, aha ariko kaza ukabona ko hari strong resistance, market yananiwe kuba ya breakinga. Reka dushyireho red box byerekana ko market yongeye kuhagera, yakora reaction igasubira muri selling side. So uko niko ugenda umenya key zones ufite mu isoko. Just simple analysis, don't complicate trading, just wowe kora simple analysis uko ubibona icyo isoko rikwereka, ubundi utegereze ibyo wakagombye gutegereza. So most of traders failing trading kuko ba collecting information nyinshi ahantu henshi hatandukanye, ubundi bikabananira guhuza izo information. So nawe nubwo nimba uri kwikorera analysis, just focus on current market condition. Nimba mujye mubibona akenshi focusinga kuri market structure iheruka kuba formed, kandi ibyo bintu mubona ko for example nimba mvuze ko aha hari support kuri current market condition, uko wenda iri very bullish, gusa niyo ngiye muri past data urabona ko aha yahageze ikaba rejected. Dukomeje tugascrollinga wagenda ubona byinshi ko market igenda, urabona ko naha yabaye rejection, yerekanye rejection, yaba naha nashyize support nashyizeho resistance, sorry, urabona ko naho yerekanye rejection. So nimba uri gukora analysis zawe uhereye muri day time frame, just focus on current structure cyangwa se market ibyo iheruka gukora muri iyo minsi. Ntukite ku byinshi ku byahahise, ahahise wenda bijye bigufasha kuba ese ubasha gukomparinga ibyo ufite ubu ngubu n'ahahise kugira ngo ubashe kumakinga decision. Gusa mu buryo bwo gukora analysis, just focus kuri current structure. Ubwo ndabwira ku bakoresha support and resistance, wenda abakoresha izindi strategies sinzi uburyo banalizamo isoko ryabo, gusa nimba ukoresha support and resistance, just focus on current market structure. Gusa ntekereza ko n'abandi bakoresha za smart money, wenda ICT yo sinziho byinshi cyane, ntekereza ko nabo ariko bakora analysis zabo. So twihuse muri 1 hour urabona ko euro USD iri stack muri iyi range yacu dufite ahangaha, ikeneye kuba yakora breakout ikamanuka hasi, cyangwa se igakora breakout ikaba yakomeza hejuru. Gusa nk'uko twabonye ko euro USD iri very bullish, hari high chance ko ya breakinga igakomeza hejuru. So reka tujya muri 30 minutes, ariko nk'uko twabibonye kuri ku idolari riri muri range market, ari naho euro USD yabaye stack muri iyi zone yacu. Gusa ushobora kwibaza ese iramutse ikoze breakout ya hana taking a buy yanjye, gusa biri very risky kuko urabona rejection aha, ukabona rejection, so which means ko euro USD, to be honest, on Sunday ntabwo ndabona direction yayo. Icyo yakora ni kimwe, nuko yamanuka, iramutse imanutse ikaza gutestinga ino support dufite ikaba rejected, niho watekinga buy iri safe kugira ngo ikomeze hejuru. Gusa nabyo ntabwo biri very safe kuko urabona ko ino range iri very strong, which means ko nimba iri very strong, there is so many support and resistance dufite kuri euro USD. Gusa option ihari nuko yamanuka ikaza gutestinga ino support yacu, naho breakout yaha, to be honest, iri very risky. So katujye kuri GBP USD turebeho byifashe bite. I hope ko ndi kubasobanurira neza uko bikwiriye. Tugiye kujya kuri GBP USD, ubundi tujye kuri bonus pair nabateguriye uno munsi. Ni pair ntarakoraho analysis kuva nabagezaho analysis zacu
ni peya rero bararikira gukurikira wenda hari abayi trading. So GBP USD iri very strong cyangwa se iri kujya muri uptrend iri very strong nyuma yuko ibreakinze ino resistance yacu iri very bullish, so which means ko next resistance dufite iri gutagetinga kuba yaza gufiringa ni iriya dufite hariya. So dushobora kwibaza kandi yo kuwa mbere bizagenda bite, izakomeza hejuru muri bullish side, gusa hari high chance ko ishobora kuba yaza gutestinga hafi y'ikando no hafi, ndakeka arimo nkaha, kugira ngo ibashe kuba yakomeza muri buying side. Reka tuyadjustinge neza ko nari nababwiye ko iyi kando yo kuwa kane igomba kuzaza kuzuza ino week yacu. Urabona ko ya creatinze week nkuko twari tubyiteze, irangije iti flippinga iza kuzuza ino week yacu twari dufite, yari yabaye created in a closing above, which means ko hari high chance ko kando yo kuwa mbere ishobora gukomeza kugenda muri bullish side. Ikigaragara GBP USD ntabwo iri kuri respectinga idolari, cyangwa se ntabwo ikiri kugendana n'idolari, which means ko ipawundi iri very strong ugereranyije n'idolari. Niyo mpamvu ubona ko riri kujya muri uptrend rititaye kuri ku idolari icyo riri gukora. So which means ko iyero riri kugerageza kubalansinga hagati y'idolari n'iyero, gusa ipawundi ryo riri very strong, niyo mpamvu ntabwo riri kubaha idolari uko rimeze. So which means ko muri iyi minsi abari gutradinga ipawundi cyangwa se GBP USD, don't focus on dora ibyo iri gukora. Nubona clear setup kuri GBP USD, take your buy utitaye ku idolari nimba riri muri ranging market. So reka tujye muri 4 hours turebeho byifashe bite. So muri 4 hours reka twadjusting ino support yacu ahangaha, aho ubona zino kanda ebyiri zabashije kuba rejection, which means ko hari strong support kandi zigera muri enye zabaye rejected kuri iriya support. So which means nitugenda muri past datas nibyo nababwiraga ko ugomba gufocusinga kuri current structure. Urabona ko naha yabaye rejected, reka wenda dukomeze hirya turebe nimba hari rejection naho iri kwerekana. Urabona ko hari rejection, which means ko hari strong support. So dushobora kwibaza ni iki kizaba wa mbere. So kana nshyiremo aga support kuri 4 hours, ahindure line. So dushobora kwibaza n'iki kizaba kwa mbere. Next kando ya mu gitondo ishobora kuzaza igatestinga ino support yacu ikahita iba rejected kugira ngo ikomeze hejuru, gusa byaba byiza bizaterwa na rejection yerekanye, ariko byaba byiza ije ikaba rejected kuri support yacu kuko niyo iri very strong kugira ngo ibashe kuba yakomeza hejuru. So which means ko ndebye kuri 4 hour time frame ni plan niyo ngiyo, niho byaba biri very safe ugereranyije nuko twatekinga rejection yahangaha. Tujye muri 1 hour turebe. So muri 1 hour still ntabwo navuga kuri strong, byiza nuko yamanuka kuri support ikaba rejected ikaba yakomeza hejuru. Kuri 30 minutes 30 minutes ndifuza ko nkuko mubona iyi kando hari high chance ko market yaza gucreatinga week ikahita flippinga. Ibi twari twabibonye ku idolari kuri daily time frame ko nayo ya crossing imeze nk'uko hari bullish candle yabashije ku breaking resistance, ubundi iga crossing above, next candle ikananirwa ku breaking highs iyi previous candle. So next candle ishobora kuzaza creating a week kuri 30 minutes, yamara creating a week ikahita flippinga ikaza kuzuza ino range yacu dufite hariya. Reka turebe left side nimba hari clean candles cyangwa se nimba market yarabashaga gutrendinga, turebe market iramutse ihageze byagenda bite. So urabona ko harimo rejection, so icyo nifuza nubwo hari rejection market nuko
yamanuka ikaba yatesitinga ino resistance, cyangwa se iramutse igeze kuri iyi nibyo byaba biri safe kugira ngo tubashe kubona some bullish side cyangwa se uptrend kuri GBP USD. So reka twihuse tugiye no kuri USD CHF, niyo nababwira ko ari bonus pair nabateguriye. Ni currency ntajya nkoraho analysis, ni ubwa mbere I think ko ngiye kuyikora analysis. Reka turebe yo byifashe bite. Reka duhere analysis zacu muri daily time frame. So turebye kuri USD CHF urabona ko iri kwerekana some bearish side, iri very bearish kubera ko n'idolari riri muri downtrend. Ni ukuvuga ngo ari USD JPY nayo buriya iri bearish I think, ntabwo ariko mperuka kurebaho, ariko nimba habanza idolari which means ko idolari iri weak, CHF iri kuzamuka. So duhereye kuri daily time frame, there is no big things bikwanaliza kuri USD CHF, gusa wavuga ko kuri daily time frame iri muri aka ranging market. Ese izaka breaking ikomeze hasi cyangwa se izazamuka creating nka support ubundi ihite yongera imanuke hasi? So we have to wait and see niki market izakora kuri USD CHF. Reka aha dushyireho support nako resistance kuri daily time frame. Byaba byiza dushyizeho na red box byerekana ko market yongeye kuza kwa testinga yaba rejected. So naha ngaha dushyiremo some support, tuyihindure byerekana ko ari daily support. Dushyireho red box byerekana ko market ishobora kuhagera igakora reaction ikaba rejected igasubira muri buying side. So turebe kuri left side, turebe se hari indi support twashyiraho. Ntabwo nshaka gushyiraho support and resistance nyinshi, gusa hari very clean. Reka wenda tuyadjustinge maha. Impamvu nyishyizeho urabona hari rejection, hari kandi yabaye rejected. Na turebe mba hari resistance dufite, reka tuyishyire mpaha. I think ko abamaze iminsi ba trading ino pair, to be honest babonye good trades, cyane cyane aba holding. Gusa impamvu nakunda is pairs, ngewe strategy yanjye nkoresha ahanini candlestick confirmation. These pairs kugira ngo uzabone candlestick confirmation zanjye nkoresha cyangwa se nkunda kubona kuri market kugira ngo mbashe kuba na taking a trade, hari igihe ahanini utayibona. So can it adjusting aha. So kuri 4 hours twavuga ko USD CHF iri muri iyi ranging market. So ikeneye kuba ya breaking kugira ngo ikomeze hasi cyangwa se breaking ikomeze ibe yakomeza hejuru. So we have to wait and see niki izakora. So gusa nta byinshi bihari byo kwanaliza kuri USD CHF. None nongeye nkora opposite, ubundi hagakwiye kujyaho red box kuko byerekana ko market niramuka yageze izaba rejected igasubira muri selling. Aha hakaba green box kubyerekana ko market nihagera izakora reaction igasubira muri selling side. So icyo tugomba kurindira, to be honest, nkuko nerekana ko market yacu iri very bullish, no gukora breakout iyi support dufite ahangaha igacrossing below, yamara crossing below igakora retest ikahita ibona kuzuza ino range yacu. Gusa nkuko nababwiye ko idolari, naberetse ko idolari iri muri ranging market, USD CHF ishobora kuba stuck muri iyi range n'ubundi. Gusa keretse USD CHF niba iri strong wenda ikabasha kubreakinga hejuru, gusa biragoye. Niyo watakinga buy yawe ntabwo byaba biri safe, waba uri kujya against trend. So tujye muri 1 hour.
urabona ko iyi ari range imazemo igihe kinini, imaze iri muri ranging market, so ikeneye kuba yakora breakout iyi range kugira ngo tubashe kubona direction y'isoko. Gusa iramutse ikoze breakout iyi support igakora retest, ikaza igakora retest ikahita ibona gukomeza hasi, watekinga buy yawe bya biri very safe. Kandebe iyi range yacu ni taking safe, byaba biri very safe ugereranyije na buy. So tujya muri 30 minutes turebeho byifashe bite. Kamahindure white box, gusa muri 30 minutes na byinshi, plan ni yindi niyo kuri 1 hour. Ikindi cyashoboka nuko market yakongera kuzamuka, iramutse izamutse ikerekana rejection kuri support, watekinga buy yawe ikaba yaza kuzuza ino range yacu. So plan za USD CHF ni izi ebyiri zonyine, ni icyo twategereza mande kumva ari ibyo ngibyo twakitega. So thank you so much, have a nice weekend.